Ibihe byiza bakurikiye PTN TV kaze mwanya tubagezaho amakuru twabateguriye akabagiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Abayobozi bo muri Tanzania bari mu ruzinduko rw'iminsi ine mu Rwanda. Intego y'uru ruzinduko no guteza imbere umubano mwiza hagati y'uturere twombi no guteza imbere ubufatanye mu kuzamura ubucuruzi. Ubuyobozi bw'intara y'Amajyaruguru bwatangaje ko bugiye gufatanya n'izindi nzego mu gushakira hamwe umuti w'ikibazo cy'ibura ry'imbuto z'ibirayi n'izamuka rikabije ry'ibiciro byabyo ku masoko muri iyi ntara. Naho hanze y'u Rwanda mu gihugu cya Libya abantu barenga 5,300 nibo bamaze gutangazwa ko bapfuye mu gihe abandi bagera ku 10,000 baburi irengero bitewe n'imvura nyinshi yibasiye amajyaruguru ashyira uburengerazuba bwa Libya. Namukuru mu gihugu kugezwaho nanjye Latifa Banege mfatanyije na Yves Iradukunda. Amakuru tuyahere aho itsinda ry'abayobozi baturutse mu ntara ya Kagera muri Tanzania ryatangiye uruzinduko rw'iminsi ine mu ntara y'Iburasirazuba hagamije gutsura umubano no kwigiranaho muri gahunda zitandukanye. Itsinda ry'abayobozi ryakiriwe ku mupaka wa Rusumo ku cyamunsi cyo ku munsi w'ejo riyobowe n'umuyobozi w'intara ya Kagera Fatima Abubakar Mwasa ari kumwe n'abandi bayobozi mu nzego z'ibanze z'umutekano n'abahagarariye abikorera. Guverineri w'intara y'Iburasirazuba Gasana Emmanuel yavuze ko aba bayobozi baje gusura u Rwanda nyuma yaho muri Gashyantare abayobozi bo mu Burasirazuba bagiyeyo banahafatira imyanzuro 7 irimo gufatanya umutekano, gusangira amakuru no guhahirana ndetse n'ibindi bitandukanye. Yavuze ko bazareba hamwe amahirwe ari mu bucuruzi mu Rwanda ndetse bakazaganira n'ibyo baziga mu byiciro bitandukanye by'ibintu byose byazamura ku buryo bazasubirayo hari byinshi bize bagenda bagashyira mu bikorwa ibi bize. Biteganyijwe ko muri uru ruzinduko abayobozi bazagirana ibiganiro n'ubuyobozi bw'intara y'Iburasirazuba bigamije kurushaho kunoza uburinganire, imikoranire no kubungabunga umutekano hagati y'izi ntara zombi. Ku munsi wo ku wa gatatu abayobozi baraza gusura imishinga y'iterambere irimo icyanya cyuhirwa cya Nasho banakorane inama n'abayobozi b'intara. Ku munsi w'ejo kwa kane bazasura umushinga wa Gabiro Agribusiness Hub wo kuhira imyaka ndetse habe n'ibiganiro bizabahuza n'abikorera bo mu ntara y'Iburasirazuba ndetse n'abo mu ntara ya Kagera. Ibi biganiro bizaba bigamije kunoza imikoranire hagati y'abikorera ku mpande zombi ndetse no guteza imbere ishoramari. Kuva mu Gushyingo umwaka wa 2011 intara y'Iburasirazuba yasinyanye amasezerano y'ubufatanye n'intara ya Kagera yo muri Tanzania bugamije guteza imbere ubuhahirane ku mpande z'ibihugu byombi. Amakuru tutakomereze aho umuturage atabaza nyuma yaho asenyewe n'umuyobozi w'akagari ka Gako mu murenge wa Masaka avuga ko ngo uyu muturage yarengereye akubaka mu butaka bw'akagari ayoboye. Inkuru irambuye na Remy Ngabonziza. N'umubyeyi witwa Bihoro Ubusa Jacqueline utuye mu murenge wa Masaka ho mu kagari ka Gako mu mudugudu w'abatangamundu mu karere ka Kicukiro ukomeje gutabaza nyuma yaho umunyamabanga nshingabikorwa w'akagari ka Gako aje kumusenyera uruzitiro rwiwe mu rugo amubwira yuko yarengereye ngo ubutaka bwa leta nk'uko asobanura uko byagenze kugira ngo uyu munyamabanga nshingabikorwa ashobore kuba yamusenyera. Gitefeje yaransenyeye ansenyera azana abantu aransenyera asenyera urugo rwanjye. Iyo makuru mfite aravuga ngo nararengereye ngo natwaye ubutaka bwa leta nanjye ndabona none leta ko nanjye yantuje nararengeye ku icyo kibanza cy'akagari atari aho cyari kiri ikibanza cy'akagari cyari ku ikoni aho cyari ikibanza cya robine baje kuhubaka ntacyo sinajuriye kuko nari nzi ko ari ikibanza rusange ari cya leta nyine ariko ntungurijwe n'uko ejo yaje aransenyera ntabwo mbizi mwanamubaza icyaba cyihishe inyuma kuko natungujwe n'uko nasenyewe gusa kandi uruzitiro barushenye ndi kugasi kuri ubu ndasaba ko urugo rwanjye rwasubirana
ugeze bibiri zindi nzego ku gitifa ari kukubangamira oya ntabyo navuze numvaga ari ibintu ibi bintu numvaga ko ari ibintu byoroshye ariko ejo natungujwe nuko yashitse hasi nje nitwa Kimpa Josiane bwarakeye mu gitondo dusanga hano barimo baratemagura turamubaza ise gitifa kuko dutemera urugo ngo dukugaruza ubutaka bw'akagari wabibwiye ndese ngo nabibwiye mukecuru se inama y'akagari yarateranye ngo yarateranye ngo iraza ngo ibyigaho ngo bemeza ko bari kugaruza ubutaka bw'akagari ubwo rero tubona bashaka kuza gusenya nanga hari amatungo y'ihene turababwiye atereka reka ntabwo bishoboka nabwo mu gitondo aratubwira ngo mu gitondo bagomba kwabyukira basenya turasaba ko leta tuvuganira kuko hari abantu babyishye inyuma abaturanyi bacu baraturengereye nibo bavuga yuko ngo ubutaka ari ubw'akagari umuturanyi wacu uyu nguyu ibyaka karengane yakorewe kandi bikomeza bisobanurwa na bamwe mu batujwe nawe mu gihumbi kimwe 1997 na leta bakavuga ko bakagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi kugira ngo uyu mubyeyi ashobore kuba yarenganurwa aha hantu ukuntu mpazi hari ikibanza cy'amazi ya egitorogazi ivuyeho hajyaho amazi ya wasake ntago higeze rero ikibanza cy'umuntu kuko uyu mumama bahamuhaye kera 1995 intambara irangira nibwo bahamuhaye 1997 nibwo yahatuye aka kagari bakubatse 2015 ibyo aribyo byose umuntu byihishe inyuma ni gitifu wenyine kuko ntigeze akoresha inteko rusange ngo tuvuge kuri bino bintu ntago yigeze agira umuturage n'umwe abibaza we yaraje gusa ate mu rugo rw'umuntu atabivuze nta nama yakoresheje nta n'iperereza yakoze ngo yumve ngo uyu muntu aha hantu yarengereye akagari gute hashize igihe kinini cyane ahacutuye nkawe w'umunyamakuru ugomba kumuvugira ugakora n'ubuvugizi reba kuva umuturage yahatuye bataha no mazu 1997 kuva 1997 umuntu atuye aha kugeza uyu munsi 2023 ubwo se yasenyerwa te kandi hafitiye ibyangombwa byuzuye kandi aha ngaha hatarigeze ikibanza noneho gitifu nabaye nimero ya kino kibanza ko hari ikibanza iki cyari gisigara cya robine ya egitorogaze kuva kera na mbere y'intambara aha hantu hari ivomero ntago rero hari iki hari inzu iyi nzu bayubatse ejo ubundi ni mu kibanza cy'abasakurebye ikibazo cy'ahangaha ukuntu ugiye nakivuga uko mbizi ahangaha batwubakiye iyi midugudu leta niyo yatwubakiye iyi midugudu kuko twari mu mazu y'abagiye bahunze ubwo rero niko batwubakiye ubwo igihe twaje kwimukanaho mbese ubanza ari nk'inyuma y'umwaka umwe kuri ubu rero ikintu jyewe navuga hano nuko imidugudu yacu guhera ku hano ku muhanda kuri iki kibanza cyo ku muhanda gihera ahangaha ukuntu muhashenye sinkuzi none se ko ahangaha maze imyaka myinshi icyo kibazo kije gute kwaba hatuye igihe kirekire uyu mwaka iki kibazo kivutse gute murasaba iki ikintu dusaba kimbona ko mwamurenganura mukamuha ahantu he mushaka kumutwara uyu nguyu iki kibanza cye uko kireshya gutya niko nahari iwacu niko hameze ubwo rero yubase nawe areshyeshya n'aba bakurikirana nawe sinzi rero ko mwabitekereje kugira ngo mube mwabasenyera ni mugiye kugeza ubwo twatunganyaga inkuru twagerageje kuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'aka kagari ka Gako atubwira ko ntacyo ashobora kuba yavugana n'itangazamakuru ndetse tugerageza no kuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Masaka nawe ntibyadushobokera ibyatumye tuhita tuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'akarere ka Kicukiro ariwe Mutsinzi Antoine adusubiza ko bitarenze ku wa gatanu iki kibazo gishobora kuba cyahawe umurongo icyo twakora twakoze timu yacu kugira ngo irebe ariko tuzi ko hari abaturage barengera abandi hari abaturage barengera ubutaka bwa leta ubu icyo tumeze gukora tumeze nk'utimu kugira ngo imufashe turebe ariko iyo dusanze ubutaka yararengereye ntabwo tuvuga ngo ibingibi ni turabugaruza kimwe n'uko tutakemera ko umuturage arenganya undi muturage mfashije zo kuma nimero ze turoheza timu yacu kuwa gatanu na timu yacu izakorera aho ngaho ukurikije imyitwarire y'uyu munyamabanga nshingabikorwa w'aka kagari ka Gako ntawatinya kuvuga ko hashobora kuba hari ikibyihishe inyuma Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Masaka
amakuru tutakomereze aho ubuyobozi bw'intara y'amajyaruguru bwatangaje ko bugiye gufatanya n'izindi nzego mu gushakira hamwe umuti w'ikibazo cy'ibura ry'imbuto z'ibirayi n'izamuka rikabije ry'ibiciro byabyo ku masoko muri iyi ntara. Inkuru irambuye na Gaston Irembere. Niho nabona ibirayi bikugura amafaranga inahangaye Musanze kandi mfite imyaka 43 ariko niho nabibona. Ni mu nkuru twabagejejeho mu minsi ishize ubwo abahinzi b'ibirayi bo mu bice bitandukanye by'intara y'amajyaruguru bavugaga ko bahangayikijwe n'ibura ry'imbuto y'ibirayi ndetse n'izamuka rikabije ry'ibiciro by'ibirayi ku masoko, ku buryo ngo hari abahinzi bamwe baretse kubihinga bikaba byaratumye ibiciro by'ibirayi bizamuka mu buryo butigeze bubaho. Dore ko ngo kuri ubu ikiro cy'ibirayi kirimo kugura hagati y'amafaranga 700 na 900, mu gihe ikiro cy'imbuto yabyo cyo kiri kugura hagati y'amafaranga 1200 n'amafaranga 1500. Ibintu abahinzi b'ibirayi ndetse babihaha ku masoko bavuga ko bitigeze bibaho mu mateka y'ubuhinzi bw'ibirayi. Niho nabona ibirayi bikugura amafaranga inahangaye Musanze kandi mfite imyaka 43 ariko niho nabibona. Ubu maze nk'amezi abiri ntagiye ibirayi, mbere yuko turaye kandi nitwa ngo nabifukiyemo. Umweru n'ibyumweru bibiri biri gushira nta muntu utamenya ku kirayi, ikinigi nta turi kubirya. Ni ukuvuga ngo rero imbuto nayo yarabuze, twe bagufi nta nubwo twabikinishije kuko nta mbuto ihari. Ikiro ni 1000, ubu ikiro cy'ibirayi bibisi byo kurya ni amafaranga 700, kuvuga ngo umanutse hari epfo mu mujyi 850 na 900. Ibyo bintu ntibyigeze bibaho, byaduteye ubwoba natwe. Impamvu ibirayi biri kubura ku masoko ni uko n'imbuto ntayo, ubu abari guhinga ibirayi bari kubura imbuto. Ubwo twaganiraga na bamwe mu batubuzi b'imbuto y'ibirayi nabo bemezaga ko hari impamvu nyinshi zatumye umusaruro w'ibirayi ugabanyuka, harimo imihindagurikire y'ikirere ndetse n'ibindi byatumye hataboneka imbuto y'ibirayi ihagije maze n'umusaruro uboneka ari muke, bityo ibiciro by'ibirayi nabyo bihita bitumbagira mu buryo budasanzwe. Mu buhinzi biratugiraho ingaruka kuko aho twari twiteze ko twabona imvura mu kwezi kwa 7 ndetse no kwa 8, ubundi hano mu majyaruguru twabonaga imvura muri ayo mezi, ariko kuva mu kwezi kwa 5 kugeza uyu buno mu kwa 9 utugeze ku matariki, kuri matariki nta mvura yari yakaguye, ariyo mpamvu ubona umusaruro ntawo ku isoko, ariyo mpamvu ubona n'imbuto nazo ntazo, kuko izagombye kuba zikoreshwa ubu muri aya matariki zagombye kuba zarahinzwe muri uko kwezi kwa 6. Usanga rero ubu byarazamutse nabyo, aho twabonaga imbuto ku mafaranga 500 ubu zihagaze ku 1200, 1500, nazo zazamuye ibiciro. Icyabiteye rero ni hari impamvu nyinshi, hari igihe ifumbire nayo izikerewe wenda abahinzi bagatinda guhinga, ariko cyane cyane hari amasezo yagiye akurikirana agatuma ibirayi hataboneka umusaruro. Mu yandi magambo, isi ubwo abahinzi twakoreye mu gihombo. Ari abahinzi b'ibirayi, abajya kubihaha ku masoko ndetse n'abatubura imbuto zabyo, bose barasaba ko ubuyobozi ndetse n'inzego zibishinzwe bafatanyiriza hamwe gushaka umuti urambye w'iki kibazo, kuko ngo itumbagira ry'ibiciro by'ibirayi ridasanzwe mu ntara y'amajyaruguru isanzwe ifatwa nk'ikigega cy'ubuhinzi bw'ibirayi. Imbuto yarahenze ku birayi, ifumbire nayo nuko, nayo baranayibuze, nk'ubu bamwe batinze guhinga kubera kubura ifumbire. Dukorera ubuvugizi, wenda y'imbuto ziri guturuka gereranya ku buryo bishobora kuvayo bihendutse, n'abahinzi bahinga bataguriye ku mbuto igiciro kizamutse nabo nibyera bazatugurisha make. Igerageze tukorera ubuvugizi kuri bari abantu bashinzwe ibyo gutubura imbuto, batubura imbuto turebe ko zaboneka zibe nyinshi, noneho buri muturage wese yibonemo. Ubwo twakoraga iyi nkuru nta ruhande rw'ubuyobozi rwari rwabonetse ngo rugire icyo ruvuga kuri iki kibazo ndetse n'ingamba ziteganyijwe. Kuri ubu guverineri w'intara y'amajyaruguru Mugabo wa Gahunde Maurice yavuze ko iki kibazo kizamuka rikabije ry'ibiciro by'ibirayi cyatewe n'imihindagurikire y'ikirere yatumye umusaruro w'ibirayi uba muke ndetse n'imbuto yabyo ntiyaboneka neza, gusa ngo ku bufatanye n'izindi nzego barimo kureba ingamba zafatwa kugira ngo iki kibazo kibe cyashakirwa umuti mu buryo burambye. Umuturage agira inyungu nyine ibyo yahinze umusaruro we akawukuramo inyungu nyinshi zishoboka, yego, ariko kuri iyi nshuro biratandukanye. Hari impamvu zibitera kuba ibiciro by'ibirayi byarazamutse, habaye izuba rikabije ku buryo izuba ryatumye nawo musaruro wajyaga uboneka muri iki gihe utarabonetse. Kinigi nabo ibirayi akenshi biboneka mu kwezi kwa 10, mu kwezi kwa 11, reka turebe ko n'icyo gihe rero bizaba bihenze. Twebwe nk'ubuyobozi ni ukukangurira abaturage kumenya kwibikira imbuto, kuko akenshi usanga hari ikibazo n'ibirayi byazamutse nka gutya, ugasanga bishimiye gutanga umusaruro wabo wose, kuzabona imbuto igihembwe gikurikiyeho bitabagora,
ariko no gufatanya twese n'inzego tukareba ku buryo n'umuguzi bimugeraho bidahenze. Nubwa mbere mu mateka y'ubuhinzi bw'ibirayi cyane cyane mu duce bihingwa mu ntara y'Amajyaruguru, ikiro cy'ibirayi gitumbagira kikagura hagati y'amafaranga 170 na 190, imbuto yabyo nayo igatumbagira mu buryo budasanzwe, ku buryo bwo kuri ubu ibirayi byafatwaga nk'ibihingwa by'ibanze ku baturage bo muri aka gace, bikaba birimo kuribwa n'umugabo bigasibundi. Abaturage bo muri iyi ntara bavuga ko hagomba ubufatanye bw'inzego z'ubuyobozi ndetse n'abahinzi ubwabo kugira ngo hafatwe ingamba zihamye zo guhangana n'iki kibazo mu buryo burambye. Gasto Nirembere, BTN TV. Mire cyane Gasto Nirembere, amakuru cyose akomereze aho abaturage bari gutabariza umugabo witwa Kirahinda, bavuga ko yatwawe umugore n'umuyobozi w'umudugudu yarangiza akanamufungisha. Inkuru irambuye na Jeremy Iradukunda. Ugahinda kenshi abaturage batuye mu mudugudu wa Rutaraga ya kabiri mu kagari Kanzove mu murenge wa Kanyinya bavuga ko bakomeje gushengurwa cyane n'uburyo ki umugabo uzwi ku izina rya Kirahinda ngo yaje gutwarwa umugore we n'umuyobozi w'uyu mudugudu kugeza izisaha ngo nyuma yo kumutwara umugore ndetse bikarangira anamufungishije nk'uko aba baturage babigarukaho. Umuyobozi ushinzwe umutekano yari wahaye kuyobora umudugudu by'agateganyo yahohoteye umugabo witwa Kirahinda, yamutwariye umugore amuhamagaza amusanga nyamugugu ngo amugurire akantu basangire, arangije aramuhohotera aramufungisha. Nari meje ko rwafungiye kimisagara inanga rero muterangana Kirahinda bamuhamagaye ngo baje kumugurira icupa nyabugogo. Kazungu umuyobozi wacu yari ni mutekano abajya kuri mudugudu aramuhamagara kugira ngo umuntu akutware umugore muso narayubona narakubitwa muyobozi ni ibintu babikarishye. Ubwo rero uramugabo bita Kirahinda mw'abantu mwe na mutima mubi agira nanda yigeze ajya muri nonzove si umugore we n'umugabo tukagira nk'abantu bari gusangira icupa kumbe bari guhetana. Ibi bintu byatangiriye mu byo bita ikimina babamo bakakijyamo bagasinda, noneho muri uko gusinda aza kwegukana uwo mugore ariko bitewe n'amafaranga. Uwo Kirahinda yabanje gusa n'umuntu usinda cyane akanywa agasinda nuko akajya kureba umugore we aho yakoraga ibintu by'ubuvunjayi atangira kujya mufuhira. Umuyobozi w'umudugudu amutwara umugore, amutwaye umugore basaba urugo aramwimukana, nyuma yaho amubwira umugore w'umudugudu Kirahinda ariyakira, agera n'ubwo amusanga mu kazi bakorera aramuhamagara umugore insanga aha nimba ari amafaranga y'inama kuganira kugerayo bari bamwitegura. Akomeza bifuza ko uyu mugabo witwa Kirahinda ufungiye kimisagara ngo yarekurwa kuko ngo nta cyaha na kimwe ngo bamubonaho. Ubwo rero mutuye muturenganure uriya mugabo atahe, uriya mugabo nta mutima mubi ko mwadufunguriza mwadukuriza umuntu muri gereza kuko nta cyaha afite yararenganye guhohoterwa yuko bamutwara umugore barangiza bakamufungisha. Turifuza ko bamurekura agataha akajya mu rugo. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'uyu mudugudu Uwitonze Vianney agaruka kuri iki kibazo intangiriro ya byose, ibindi abaturage bavuga ari ukumuharabika. Ikindi kandi ngo n'ubusanzwe ngasanzwe akora neza ngo ibyaba byarabaye byose ngo byaba bituruka ku bijyanye n'imiyoborere, ngo kuko aba bose batangajije inkuru n'ubundi basanzwe bahurira mu bibazo runaka. Ya mu by'ukuri murakoze. Abaturage bavuga ibyaba ariko ibyiza no kwivugishiriza biba byiza ko ungezeho. Uwo muturage mu by'ukuri yananiranwe n'umugabo wiwe, ibyo bibazo twanabigiyemo kera twabikoremo na raporo turayohereza y'imibanire mibi bafitanye mbega amakimbirane. Nyuma yaho byakomeje biba induru ndende, sinange ndashyira mu majwi gusimba mwaba ikurikiranye, harimo n'abandi bagabo kuko ari nabo yagiye ajyana kuri ribu. Uwo abonanye nawe wese ngo yamurongoreye umugore, ntabwo ibyo rero ni ibihuha muri make ni ibihuha, kuko umugore amaherezo twagiyeyo tumwandikisha impapuro n'ubundi zo kubunga. Nyuma yaho umugore afata umwanzuro abonye ko yakubitwaga hohoterwa arara hanze, biba ngombwa ko umugore afata umwanzuro ajya kwikodeshereza. Ntabwo babana baratandukanye. Oya, nta bibazo mfitanye nabo. Iyo umuntu ari mu nshingano murabizi namwe, hari ukuntu umuntu ashobora kuba ari umunyamakosa ukamugahurira mu kibazo, iyo ugikemuye ugikemura nk'uko inshingano baguhaye zibigusaba mu gihe ukiri mu nshingano. Kandi nkora akazi kajya njye nta marangamutima mfite. Iyo uri mu ikosa turagukosora byanane tukagushyikiriza inzego zituruta zigakurikirana. Nta rindi kosa numva mfitanye n'icyo gihe n'abo baturage
ariko birashoboka ko twaba twaranagonganye mu kazi kanje urumva ntibanavuga neza Prito ariko abandi bose bazi ko gihora neza hari bavuga neza no bavuga na y'umuyobozi wakira impande zombi nta bushobozi mfite bwo gufungisha umuntu kuko nta bubasha afite bwo kuba nafungisha umuntu umuturage we yaraje sinzi ibyo icyo nzira nawe ndumva nta n'ikibazo nafitanye nawe yarafite ibiye mu mufuka arari inkubitara nkomeretse mu kunkomeretsa rero icyo kibazo nagishyikirize inzego zibishinzwe ndumva mwakirekera inzego zibishinzwe bo bagakora iperereza ndumva ari cyo kintu nakivugaho BT ni TV yashatse kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge wa Kanyinya gusa n'ibyadukundira mu gihe uyu mugabo uzwi ku kazina ka Kirahinda we afungiye ahazwi nka Kimisagara Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali Turagarutse mu makuru yacu mwanya tuba tufite rero umutumirwa kuri uyu munsi tuza kuza kubijya kureba kubijyanye n'ubukungu hamaze iminsi yavugwa izamuka ry'ibiciro by'ibiribwa ku masoko cyane cyane ibirimo isukari ndetse n'ibirayi kuri ubu ngubu nabyo bivugwa yuko ibiciro icyo kibirayi kimaze kuba amafaranga atarigeze abaho mu bihe byabanje mu bijyanye n'ubukungu ariko nanone ibi biciro bihuye n'itangira ry'amashuri amashuri umwaka w'amashuri atangira tariki ya 25 z'ukwezi kwa cyenda tukibaza tusese iri zamuka ry'ibiciro ndetse no kuba amashuri agiye gutangira biraza kuza guhuzwa gute turi kumwe rero na Paula niyo muri Paula ikaze mu makuru yakoze cyane ese kamba ndeba iki se uba wazi hariya wancanze wagera aha ngaho ukagira ngo uzamurijwe baryo ndagusuhuje ngemeze neza nawe ndabona umeze neza nyuma y'imvura yarayiguye n'akabeho kazi nsar ku ngubu hanze nawe yameze neza yego nari ntangiye avuga ko uyu munsi tugiye kureba ibijyanye wenda n'ubukungu ariko nanone tureba itangira ry'amashuri tukaza kuza kubihuza ese kuri ubu ngubu abana bagiye kujya ku ishuri tariki 25 z'ukwezi kwa cyenda bihuriranye nanone nuko hari izamuka ry'ibiciro abaturage batarimo kuvugaho neza cyangwa se batari kumva neza bisa nkaho birimo biragurana kubyumva ese ubu ngubu abana baryaga ku ishuri hari igiciro cyari gihari cyangwa se hari amafaranga abanyeshuri batangaga ku ishuri araza kuza kuba acyubahirizwa cyangwa turaza kuza kubona iyindi mibare cyangwa se andi mafaranga aza kuza kwaka abanyeshuri ugusubyana nyine n'izamuka ry'ibiciro yego ni ibintu bitoroshye kubera ko ubusanzwe mu myaka ishize cyangwa se mu gihe gishize kuva abana batangira kujya ku ishuri muri gahunda ya school feeding umwana yabarirwaga iry'itanu amafaranga ibiceri 150 by'amafaranga y'u Rwanda iriya sahani ubona yari yuwo ibihuye ni 150 aho ni ku munsi yego urumva rero aho ibiciro byatumbagiye ku isoko nkuko rumaze kubivuga nimwe mu ngingo ziri kuvugisha abantu benshi ryo no hino mu gihugu ni mugereho hanasigaye iminsi mike cyane kugira ngo amashuri atangire aho abanyeshuri bose bagomba kuba bafatira amafunguro ku ishuri nk'uko iyo gahunda igihari n'ejo bavuga iby'amanota ntabwo bigize bavuze ko gahunda yo kujya ku ishuri igikomeje ego ukibaza uti se iri funguro ryo ku ishuri n'amafaranga 150 n'irizamuka ry'ibiciro guhera nahoze hari ahantu naciye mu gitondo ikintu bagurishaga igihumbi bongeho desa cyo bagurishaga ijana bongeho ijana mbese nk'ino bintu byose byatumbagiye ku buryo bukomeye cyane iyi gahunda rero yatangiye muri mu mwaka w'amashuri 2021 iyi ni gahunda yo kugaburira abana ku ishuri yego abanyeshuri bose rero bari mu mashuri yo mu Rwanda bagombaga guhita bafatira amafunguro ku ishuri ibi rero bikaba byarashyizweho kugira ngo leta ikureho ikibazo cy'aba bana bazaga ku ishuri bashonje basinzira rimwe na rimwe abandi bikabaviramo kuva mu ishuri ugasanga nyine byafasha abanyeshuri benshi kubera ko hari abatahaga kure basanga ku ishuri bari burye urumva ntawasubiraga mu rugo
hari wasubiraga mu rugo bikamuviramo kutaza kugaruka ku ishuri cyangwa se kubera inzara yagera mu rugo agasanga nyine byanze rero mu ntangiriro yabanje kutumvikana neza nk'ibisanzwe ababyeyi bavuga ati se amafaranga aho umubyeyi yatangaga 60% leta igatanga inkunga ya 40% ku mafaranga y'u Rwanda umwana rero akabarirwa amafaranga 150 y'u Rwanda ku munsi ubwo nyine yari yo iri apra mu mwaka rero ingengo y'imari ya 2022-2023 leta y'u Rwanda yakoresheje 78 miliyari asaga nyine aranarenzeho muri gahunda yo kugabura abana ku ishuri ukibaza uti se izo miliyari zakoreshejwe ibiciro byari bihari ku isoko byari bimeze nk'aho biri feya n'ibindi biri hasi cyane byari biri hejuru cyane nk'ibiriho ubu ngubu aha wakwibaza uti bizagenda gute hanze habimeze gute cyane ko n'ababyeyi bafite ibibazo byinshi bari kuvuga ngo dukeneye amafaranga reka birumvikana urabona nk'ubu ngubu ni itangira ry'amashuri ari abatsinze ari abatangira bushyashya ari abakomereza aho bari bageze bose bakeneye minerivare bakeneye ibyo bindi by'ibanze bijyana n'igihembwe cya mbere cyo ku ishuri hari abagiye muri interna hari abigaho bari kwiga ubu ngubu hari abatsinze hari abatsinzwe byose umubyeyi bimuri ku mutwe wongeraho na rya zamuka ry'ibiciro wongeraho na rya funguro ryo ku ishuri ese iyi gahunda ntiribuze kuza guhura n'imbogamizi cyane yuko hari nawe twagiye tubona yuko iyi gahunda itagiye igenda neza bitewe n'uko izamuka ry'ibiciro ryaje nyuma y'uko COVID-19 iteye aho igendeye izamuka ry'ibiciro rikaza abari bakiri gucumbagira bavuga bati reka turwaza rwaze ibyo ry'itanu umwana ribone ntibiribuze kuza noneho guhumira ku murari bigaragara iyi gahunda nyine yateguwe na minisiteri y'uburezi 2021 nk'uko twari tumaze kubivuga iteganya ko rero amafunguro ikigo cy'ishuri gitegurira abanyeshuri kigomba kuba akubiyemo indyo yuzuye birimo ibinyampeke ibinyabijumba imboga amavuta imbuto n'ibikomoka ku matungo kandi ifunguro rikaba rigizwe n'ibiribwa bihindura kuri buri munsi urumva ni hehe mu bigo watembereyemo wabonye isahani y'umunyeshuri iriho indyo yuzuye harimo ibirinda indwara ibitera imbaraga urumva n'ibirinda indwara ubu ni ukuvuga ngo isahani y'umwana igomba kubaho iriho dodo iriho igi iriho agasama cyangwa se akadagara iri hose icyo binyabijumba n'ibinyampeke kuri iyo sahani igitanu ibyo nyine igirigura urikumva nyine ugasanga ni ikibazo n'ubundi iyo utembereye mu bigo bigiye bitandukanye ni ikibazo gikomeye kuko iyo uganiriye n'abayobozi b'ibigo bahuriza ku kuba gutanga indyo yuzuye byo bidashoboka ntabwo bishoboka ariko ngo bo ku ruhande rwabo baragerageza bagashaka uko bategura ibyo nanone muri make muri bya biryo habonekamo bya bishyimbo nk'ako gaceri kuko akenshi usanga mu bigo by'amashuri ibirunzemo cyane ni ibigori n'umuceri wenda bahinduye cyangwa se yaba ari za ntara zihinga indyo yuzuye buriya ntago wabona mu vero y'amagi uri buhe abana 1500 ntiwabona mu vero y'idodo zirimo n'indagara n'intoryi harimo n'ubunyobwa uze kuza guha abanyeshuri 1500 wanabibona ntiwabibona buri munsi niyo mwaba mupfite umurima urumva niyo mpamvu abayobozi bavuga ngo bo bagerageza ntabwo bishoboka ko babona iyo ndyo yuzuye ubwiriza umunyeshuri bo bagerageza gutanga ijye gusa nk'iyuzuye ijye gusa nk'iyuzuye ntabwo aticwa n'inzara aticwa n'inzara ariko nanone habe harimo intungamubiri nashaka abariye indagara ebyiri ku munsi ariko bavuga ko bagerageza aha none akaba ari naho ushobora kwibaza uti se niba ibi byarabaga mu minsi ishize ibintu bikigurika yego ikiciro cy'1500 mwatubwiye Gastoni yavuze ngo intara yose yateraga ngo bajye gushaka igisubizo n'inzego z'umutekano abantu bose bahagurira ikiciro cy'1500 abari bishoboye bashaka kuba bagurira abana agacyayi kabiri mu cyumweru cyangwa se gatatu ya sukari y'2000 ku kiro urambwira ko biri buze kuza gukunda ni ibintu bikomeye cyane kuko niba umwarimu cyangwa se umuyobozi icyo ukavuga ngo twageragezaga gutanga indyo ijya gusa nk'iyuzuye
kubi ku isoko ibiciro byatumbagiye si birayi gusa aho magingo yangaya rwose ku masoko atandukanye ubwoko bumwe bw'ibirayi bigeze ku 1500 1500 y'amafaranga y'u Rwanda ibya Kinigi rero kugura byo biri hagati ya 700 y'amafaranga y'u Rwanda na 800 mu mezi nk'atatashizeho byaguraga 550 y'amafaranga y'u Rwanda byakabyo bikagura 600 ku kiro urumva kuno atumbagiye noneho tugiye ku mufuka w'umuceri ibi biro 25 wo mu Tanzania nimero ya mbere wo uri kugura 38,000 by'amafaranga y'u Rwanda mu gihe nimero ya kabiri uri kugura 35,000 bakorera imibero ugasanga kimwe ikiro kimwe kigura 1500 n'amafaranga 20 cyangwa se 1400 bitewe nimba nimero ya mbere cyangwa nimero ya kabiri ikiro cy'umuceri wa Pakistan nacyo ubu ngubu kiri kugura 1400 kivuye ku 1200 yego ubyumva aho mu mezi atatu ashize wasanga kugura icyabiri n'ubundi ariko ngo byatumbagiye aho n'umuceri wa Thailand ugeze ku 1500 akawunga yo ni bya bindi nyine birakomeye ari ku 1000 igeze ku cyabiri amavuta naho byakomeje ese ukibaza uti se amafaranga umwana agenewe yego atangwa na leta kuri buri mwana yamushyiragaho 1,350 umubyeyi agashyiraho 15 ese ubu ngubu aya 1,350 leta yashyiragaho umubyeyi agatanga 15 bizakubiramo ni ikibazo gikomeye cyane ngira ngo wenda bari abayobozi bagiye guterana no gushakisha imbuto reka turebe ko hari ikintu bari buze kugeraho kuko cyane niba hariya Musanze naho ibirayi byabuze ese Kigali ho biraza kugenda biraza kuza kugura umugabo bisi abanyeshuri bari kwiga mu bigo byo mu majyepfo na hehe hano mu mujyi wa Kigali ho biraza kugenda gute biraza kuza kugora ababyeyi ni kwa kundi umwana azajya kumbwira ati ntabwo nari hari ukuntu bivugwa ko umwana yariye ku ishuri ariko mu by'ukuri ngira ngo urabizi ntabwo yariye nyine bamuhaye isahani bamushyiraho utuntu n'iki nyine ariko yishwe n'inzara mu by'ukuri biraza kuza rero bon kugorana ubwo ni ubuzima bw'umunyeshuri turi kureba tukareba wenda n'ubukungu ukuntu buza kuza kuba bwifashe ariko ubu ni ubuzima bwa buri munyarwanda wese urimo kwibaza no mu bindi biganiro bitandukanye ntabwo ari hano gusa baba baganira bavuga bati iki kibazo cy'izamuka ry'ibiciro tuza kuza kwishakamo ibisubizo gute ni ikibazo rero cya buri munyarwanda ababyeyi mugiye kohereza abana ku ishuri mwihangane mwumve abayobozi uruhande rwabo ko nabo biri mu nshingano